mu nkuru yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga yavugaga yuko umwarimu cyangwa se umuyobozi w'ikigo cy'amashuri mu karere ka Kamonyi yakoze ishyano agahana umunyeshuri amukubise kugeza ubwo ubugabo bwe bwaje kugira ikibazo gikomeye cyane ibyatumye uyu munyeshuri wahanwaga ajya muri koma. Uyu muyobozi w'ishuri nyuma yuko aya makuru atangajwe ni mu nkuru twanabagejejeho, uyu muyobozi yaje gutabwa muri yombi. Kuri ubu rero hamenyekanye amakuru mashya ndetse abantu batandukanye bashize cyangwa se bavuye mu rujijo nyuma yuko hasobanuwe uko byagenze kugira ngo umuyobozi w'ikigo Directrice akubite umunyeshuri kugeza ubwo ubugabo abantu bavuze yuko ngo bwaba bwacitse. Byagendekeye gute uyu muyobozi w'ishuri kugira ngo afate umwanzuro wo gutimbagura umunyeshuri kugeza ubwo inzego z'umutekano zibishemo? Ibi ngibi ndetse n'ibindi bitandukanye bikubiye mu makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba ni uko wadutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'aya makuru handitse subscribe cyangwa se abone, uraza gukandaho ushimangire ko uzajya wibanira natwe mu makuru yose agezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Reka twitse gato ubundi tuza tukuvire mu zindi musingo iby'iyi nkuru yumvikanye mu karere ka Kamonyi gahamura ababyeyi batandukanye. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Hashize iminsi mike tubagejejeho inkuru yumvikanye mu karere ka Kamonyi, aho ababyeyi batabazaga bavuga yuko umwana w'umunyeshuri wiga mu mashuri abanza yaje gukubitwa n'umuyobozi w'ishuri ndetse n'uwitwa animateri ngo bakamukubita umwana kugeza agiye muri koma, ndetse bikaza kuvugwa yuko uyu mwana ngo yaba araciwe ubugabo n'imigeri Directrice yamukubitaga. Icyo gihe ubwo twabagezagaho iyi nkuru benshi batandukanye bagaragaje guwo kwikanga, abandi barahahamuka. Bamwe mu babyeyi bagaragaza impungenge zikomeye bafite, bavuga yuko hari bamwe mu barezi bakora izo nshingano nyamara bakazikora nabi, ibituma ababyeyi barushaho kugira ubwoba. Icyakora kandi kuri ubu hakaba haje kumenyekana amakuru mashya ku byerekeye iyi nkuru twe twabagejejeho, ndetse ibi ngibi bikaba byatumye uyu muyobozi w'ishuri wari watawe muri yombi biturutse kuri iki gihano gikomeye cyane yari yahaye umunyeshuri kugeza n'ubwo ubugabo bwe ngo bugize ikibazo uyu akaza kuba arekurwa. Ibi ngibi rero byaturutse ku gihano cyahawe umwana witwa Habumugisha Fabrice wigaga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza. Aha hakaba ari muri groupe scolaire Rukaragata iherereye Igihara, ni mu karere ka Kamonyi ariko hakaba mu murenge wa Runda. Ibi rero cyangwa se iki gihano cyatanzwe cyatumye umuyobozi w'ishuri n'abo bafatanyaga bahita batabwa muri yombi nk'uko nene bikubwiye haruguru. Imbuga nkoranyambaga ndetse na bimwe mu bitangazamakuru yemwe natwe turimo twagarutse bikomeye cyane ko umunyeshuri witwa Habumugisha yakubiswe n'abarezi be barimo umuyobozi w'ikigo Directrice kugeza ubwo uyu mwana yaje kujya muri koma, ndetse bakaza kumukubita bakamwangiriza ubugabo. Gusa hari andi makuru avuga yuko ibi ngibi nubwo ariko byatangazwaga ubwo bageraga mu rukiko hagaragaye amakuru atandukanye n'aya. Umunyamakuru watangaje bwa mbere ko Habumugisha yakubiswe akajya muri koma avuga yuko uwo mwana batigeze babonana ngo baganire, akaba ahubwo yarashingiye ku kiganiro yagiranye n'umuntu wo mu muryango w'uwo mwana hamwe n'ababyeyi b'uyu mwana. Ibi byose bikaba byarabereye kuri telefone, ndetse aya makuru tukaba twarayabagejejeho. Mu bafunzwe rero bakurikiranyweho gukubita uwo mwana bari barimo Directrice w'iki kigo uwitwa Mukarubayiza Aloysia ufite Yesu yatamu, ni ukuvuga ngo usanzwe akora akazi k'ubwarimu, Ndayambaje Fabien umunyamabanga w'ikigo, ndetse n'uwitwa Ndizihiwe Jean Bosco umwarimu ariko akaba na animateri wo muri iki kigo. Ukimara kumva ibya makuru ushaka kwibaza uko byagenze kugira ngo abarezi b'ikigo batabwe muri yombi, nyamara amakuru yari ahari cyangwa se ibyari byatangajwe byaremezaga yuko bafasha akana bakagahondagura kugeza bagaciye ubugabo. Umunyamakuru wa Kigali News yasanze uyu mwana wakubiswe witwa Habumugisha ufite imyaka 13 y'amavuko aza kumusanga ku ishuri aricara aramuganiriza,
Uyu mwana avuga yuko kuwa kane tariki ya 19 Nzeri 2024 yaje kwiga nk'uko bisanzwe ajya mu ishuri, ariko umwarimu aza kumuhagarika imbere. Mu bana bari barimo gusakuza. Ahageze rero yaje gusohoka hanze adasabye uruhushya, aho ngaho bwo ngo yaragiye gucira. Ibi bisa naho uyu mwana yasohotse akongera icyamu cyo yari yakoze, ibyarakaje bikomeye cyane uyu murezi we. Uyu rero avuga yuko ubwo yagarukaga mu ishuri yasanze mwarimu yamaze kubisha, ni ukuvuga ngo yarakaye kurushaho, ahita amutuma kureba animateri ngaba ari we umwihanira, ngo kuko we yamuhana ari kumuhana nabi cyane. Ariko uyu mwana rero ngo nibwo yagiye ashatse animateri mu kigo aramubura, niko kujya guhita yijya gushaka ibiryo mu gikoni, aragenda arategereza kugeza ubwo amafunguro yaje guhira. Hanyuma amaze kurya aza kugaruka mu ishuri. Uyu mwana witwa Habumugisha avuga yuko yaje gusubira mu ishuri nyuma y'ifunguro rya kumanywa. Mwarimu amubonye yaje kuzabirwa n'umujinya, ndetse ahita amenya yuko atigeze abonana na animateri. Niko guhita afata telefone ahamagara animateri ngo naze amusange mu ishuri amwereke icyo amufasha. Habumugisha avuga yuko animateri yaje akamusohora, ariko amusohora bigoranye kugeza naho umwana uyobora abandi, ni ukuvuga ngo duwaye yaje muri iryo shuri. Uyu duwaye akaba yitwa Lazaro Twagira Imana, kuko we yaniga mu wa gatanu. Yabonye rero uyu mwana yatangiye gufata animateri mu mashati, abona bari kurwana abona bidakwiriye, niko kuza yihuta asa n'ukubita umutego uyu mwana, arangije amwicaza hasi. Habumugisha avuga yuko ngo ibingibi bikimara kuba yumvise bimubabaje cyane, ukuntu uyu munyeshuri yobora abandi yaje kwitambika, kandi ngo uwe yari kumvira animateri nubwo byari byatangiye kugorana. Uyu Habumugisha atangaza agira ati: Twagira Imana yabonye mpagaze animateri yamfasha mu mashati mu ijosi, araza nyicaza hasi arambwira ngo reka kurwana na mwarimu. Nahagurutse mbanje kugenza akabuno ngenda mpunga inkoni, kuko bahise batangira kuntimbagura. Aha rero niho Habumugisha avuga yuko yakubitiwe akaza kubura ubwenge, ndetse akajya muri koma mu gihe adashobora kuba yamenya uko byagenze kugira ngo ajye muri koma, cyane yuko atazi igihe yimazemo, ndetse ko muri uko kugaragurika hasi yanga ko bamukubita ku kibuno. Inkoni yaje gufata igitsina cye cyari kimaze ameza n'igisiramuwe, biza kurangira kibyimbye cyuzura mu ipantaro, ibintu byatumye abatandukanye bavuga yuko cyacitse. Tukira aha rero twabanje kubaza Twagira Imana, no kuvuga ngo uyu duwaye uvugwaho kwicaza mugenzi we hasi, maze uyu duwaye aza kubisobanura byose. Avuga yuko yabikoze amaze kubona ko uyu munyeshuri yananiye mwarimu cyangwa se animateri, hanyuma aza kumufata mu mashati mukubita jido, uyu mwana yikubita hasi, niho animateri yahise amufatira kuko cyane bari bamaze kumusohora mu ishuri. Uyu Twagira Imana agira ati: Fabrice Habumugisha yari yafashe animateri mu ijosi, yari yambaye agashati k'igitenge, ndamufata muryamisha hariya imbere y'ishuri yubitse inda, ariko nene nabanje kumubwira nti reka kurwana n'umwarimu. Uyu duwaye yakomeje agira ati: Fabrice yari arimo gutuka animateri ibitutsi biteye isoni, aho yatangaje agira ati: Kanyoko wongere unkoreho urebe ibiza kukubaho. Aza kujya gutuka animateri igitutsi cyo kuri mama we, arongera aramubwira ngo wibeshye wongere unkubite. Ibi rero bikimara kuba nibwo animateri yarakaye cyane, noneho Teacher Bosco ari we animateri abwo yamara kujya umujinya yahise amukubita inkoni nyinshi ku kibuno, hanyuma ariho agakoni gatoya cyane yamukubitishaga kaje gufata kuri icyo gitsina cye, ariko ntago cyabyimbye. Kandi Habumugisha we arimo aravuga ngo yagiye muri koma kandi yahagurutse aho kwigenza, icyakora bamukubitaga ari kwigarura hasi. Twagira Imana avuga yuko nta koma yigeze ibaho, kuko mugenzi we agenda abibwira abantu, avuga yuko ngo yakubiswe akajya muri koma, ariko nyamara umwanya avuga yuko yayigiyemo akanakubitwa imigeri ku bugabo.
yahise abyuka yiruka bamufata bamujyana ku muyobozi mukuru w'ishuri mu biro yigenza. Abo mugisha we avuga yuko yabaye inkuta y'ubwenge ubwo bamujyanaga ku biro kandi agezeyo ngo bamuryamishije yubitsinda. Umuyobozi w'ishuri yongera kumukubita udukoni dukeya ku kibuno ndetse ngo amubwira yuko ibi bintu akwiye kuba yabireka, kandi anavuga yuko ngo umwarimu ndetse n'umunyamabanga nabo ngo baje bagakubitaho udukoni dukeya ariko bakaba bataramukubise inkoni zatuma uyu mwana yajya mu bitaro cyangwa se ngajya muri koma. Abo mugisha avuga yuko yaje guhaguruka aho agenda asaba imbabazi muri buri shuri ko atazongera kurwanya abarezi no kubasuzugura, ndetse aranagaruka mu biro by'umuyobozi w'ishuri arabisinyira ko atazongera gukora amakosa nk'ayo, maze nibwo aje gusubira mu ishuri ariga, ndetse ngo bagira ngo birangiriye aho ngaho. Ibi rero byemeza yuko uyu mwana atigeze ajya muri koma, kuko agiye muri koma atari kubona uko azenguruka amashuri agenda asaba imbabazi. Ubwo rero igihe cyo gutaha cyageraga, haba umugisha yaje gufata amakayi aramanuka nta muntu n'umwe umutwaye, anyura mu gasantere kitwa Kagina mbere yo gukika umusozi no kumanuka agana iwabo mu gacyamo ufite ubuhaname bukabije. Kuri uyu musozi witwa Kigusa niho mukuru we yaguye avuye kuvoma mu kagezi kitwa Gasondoko kari hepfo gato y'iwabo hari mu mwaka w'2015. Ubu ni ubuhamya bwa papa we. Nyamara abo mugisha yahamanutse ari we wenyine afite imbaraga nk'uko abyivugira. Yageze mu rugo ntiyagira icyo abwira umubyeyi we cyangwa se mama we hamwe n'abo bavukana, ndetse byari kuba birangiriye aho iyo papa we wari waraye izamu kure y'urugo rwe adahamagara nyina w'uwo mwana nyuma y'uko nawe hari wari wamubwiye ko haba umugisha yakubiswe akagirwa intere. Nyina wa haba umugisha Mukamazimpaka Claudine twamusanze mu rugo iwe ikigusa atangaza byinshi bitandukanye kuri ibi byakorewe umwana we. Uyu mubyeyi yatangaje agira ati Fabrice yaraje mu rugo aduhisha yuko yakubiswe, twabimenye nka saa yine z'ijoro ari uko papa we ahamagaye abaza ngo umwana ameze ate, ariko jyewe yaje ambwira yuko yavunitse ukuboko ngira ngo ni bya bindi by'abana baba bakinnye imyenda yasaga nabi cyane ndayimusaba kugira ngo nyimese. Mukamazimpaka avuga yuko ibyo kujya muri koma k'umuhungu we atigeze abimenya kandi atazi n'uwabivuze, ndetse ubugabo bw'umwana we akaba ntacyo yabonye yabuhungabanyijeho kidasanzwe, nubwo umwana yamubwiraga yuko yigaraguye inkoni ikamukubita ku bugabo. Bwaracyeye rero haba umugisha na se wari uhageze mu gitondo avuye ku izamu abajya kurega ubuyobozi bw'ishuri kuri sitasiyo ya Ribu ya Runda. Urugendo rero rw'amaguru rwagiye rukagera aho ngaho irunda kuri Ribu rwafashe iminota 40 kugira ngo bagere igihara aho bategeye imodoka cyangwa se moto yabagejeje aho Ribu ikorera. Bamaze gutanga ikirego kuri Ribu abaje kuhava bajya no kwa muganga ku bitaro by'akarere k'i Remera Rukoma gusuzumisha niba nta bikomere by'imbere mu mubiri umwana yavanye ku ishuri. Bahavana icyemezo kivuga yuko ikizamini cyasuzumwe niba habayeho kuva ku bugabo kikagaragaza yuko nta byabayeho. Icyakora rero kubera yuko kugendesha amaboko ubwo yararimo kwigaragura hasi akubitwa byabaye ngombwa ko umubyeyi wahaba umugisha amugurira ibinini na pomade amara iminsi ne yose ari kuvurwa. Haba umugisha rero yasibye ishuri iminsi ibiri kuko kwa gatanu tariki ya 2024 bari bagiye ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu no kwa muganga bucya ari kwa gatandatu no ku cyumweru, maze kuwa mbere tariki ya 23 nabwo arasiba asubira ku ishuri kwa kabiri tariki ya 24 yakize kandi ariwe ubyishakiye. Ibi bikaba byatangajwe na papa we umubyara. Hagataho ubwo bari bavuye kwa muganga no kuri Ribu kwa gatanu tariki ya 2024
Mu masaha y'umugoroba umuyobozi w'ishuri hamwe n'abarezi bari bafatanyije guhana abo mugisha bamanutse umusozi wa Kigusa bajya kureba uwo munyeshuri wabo baje kuhava basabye imbabazi ababyeyi ndetse bumvikanye nuko bakwiye gufatanya kumurera ndetse no gukemura ikibazo cy'uburere uyu mwana yagaragazaga ko afite na cyane ko yatutse animateri ibitutsi byinshi ariko nyuma yaho yabakuje kugwa mu kantu bumvise ko umuyobozi w'ishuri nabo bari bari kumwe bose baje gufungwa se wabo mugisha kanani atanazi aganira n'itangazamakuru nawe yatangaje agira ati imbabazi nemeye kuzibaha nabo bemera ikosa bakoze bose badusaba imbabazi je numva yuko n'ubu bagombye gutaha bagakomeza akazi ko kwigisha baturerera abana rwose nta kintu kimwe dupfa ababyeyi babo mugisha hamwe n'abarezi be bavuga yuko imyitwarire ye mu gihe cyo guhanwa ariyo yatumye inkoni ifata hamwe na hamwe ku bindi bice by'umubiri bitari ikibuno aho se agira ati iyo kumukubita iyo umuntu ari kumukubita uyu mwana aragaragurika nyina nawe ati sinjya mushyikira mwarimu ati aranipfisha burundu ndetse n'umunyeshuri mugenzi we akavuga ko kumuhana biba bimeze nk'intambara ikomeye cyane umwarimu wigisha kuri iri shuri ibi byose byabereyeho avuga yuko guhanwa kwa haba umugisha kudatandukanye n'uko abana bandi bahanwa ahubwo ikibazo ngo cyakomejwe n'abantu bakabya bashaka abasomyi benshi b'ibinyamakuru byabo ndetse n'umuntu woheje ababyeyi kujya gutanga ikirego batabanje kubiganiraho n'ishuri ndi mubyeyi urerera kuri iryo shuri ryikamo abana 1,148 kugeza ubu ugize komite y'ababyeyi avuga ko kubera ingamba zafashwe n'ubuyobozi bwaryo byatumye abana hafi ya bose batsinda ibizamini basoza amashuri abanza n'icyiciro rusange umwe muri abo abakandida b'ibyo bizamini niwe wenyine utaratsinze uwo mubyeyi avuga yuko abarezi bahamagaye itangazamakuru byatewe no kutishimira umuyobozi w'ishuri ngo ahoraga abasaba kuzuza neza inshingano kugira ngo bagere ku musaruro wifuzwa bakumva bibagoye hanyuma bakamwinuba cyane ibi ngibi rero nyuma y'uko byumvikanye benshi bakomeje kwibaza niba ubundi guhana umwana ku ishuri ari ikintu cyemewe ariko nk'uko umukuru w'igihugu yabitangaje ubwo ari mu nama y'umushyikirano mu mwaka w'2018 yavuze yuko umwana w'umunyeshuri akwiye guhanwa akaganirizwa mu gihe byananirana akaba yacishwa akanyafu ku kibuno kugira ngo uyu abe yarushaho kuba yagira uburere bukwiriye iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira nishakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agizweho hano mu Rwanda turagusaba kuba dutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'amakuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kahaza ugakande uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka nimugire amahoro ya nyagasani.